Muhire Gerard ndi umupastori mu itorero rya Harvest Christian Church, nkaba nyoboye hano aho bita Sarafati. Nigiyewe mu pasiteri waho, ariko nanjye ndi kumwe n'umuyobozi wanjye. Reka rero mwakire, muhikaze, yivuge, hanyuma twese n'abandi twazanye, hanyuma aduhikaze. Ndabizi ko wavuze ngo twivuge. Amazina yanjye nitwa Nkunda Mahombi, nkaba ndi umukristo wa Sarafati. Uyu ni Bishop. N'umuyobozi wacu, niwe muvugizi. Uyu ni umudamu we rero. Kandi murabizi ko buriya iyo umugabo afite titiri, burya umugore aba akomeyeho cyane, abasa n'ukomeye ku. Rero icyo mukundira ni umunyamasengesho. Icya kabiri akaba umuririmbyi mwiza. Icya gatatu akaba umuyobozi mwiza. Turagushimira. Hanyuma ga, ninde wakubwiye ngo uje kwicara hari inyuma? Ninde wabivuze? Hari umuntu oya, maze Niseta aravuze ngo Imana aravuze ngo nawe ndakajya inyuma. Niye Imana yavuze ngo bagushyira inyuma? Ni hariyo mwumvishe bivuga. Iriya ntebe ni yawe. Hanyuma n'abariya baririmbyi bari inyuma baveyo basange bagenzi babo. Maze arakoze, nibyo n'umuyobozi wacu, kandi tugize umugisha. Twari mu materaniro hariya Sarafate, mukanya turangije rero baravuga ngo reka turi kumwe n'abaririmbyi twazanye batambuke hano, hanyuma nabo tubababwire mutambuke, munyure hano.
kose yarerekanwe mu isi ngo watangaga umwana wawe Yesu tolewa site kisha mu izina rya Yesu Kristo umwana wisumba byose. toni washata Haleluya, haleluya, haleluya. zoni Ni mali wewe ukwiriye kandi ni wewe ukwiriye guhabwa icyubahiro. Ibi byose ma amavi yose ma apfukamira izina ryawe. Haleluya. Kuri wewe niho twuburira amaso kandi niho gutabagwa kwacu gukomoka. Ubu bwoko bwawe buri hano ma hela henova mu izina rya Yesu Kristo. Reka bwakira ineza yawe, bwakira urukundo rwawe, ibisubizo biva mu kwishimira Imana. Bibiri ijambo ryawe riratubwira ngo reka ukomeze wiheshe icyubahiro, reka ukomeze uganze ku mwami n'umukiza, reka ineza yawe yerekanwe muri aba bantu, reka urukundo rwawe rugaragare Mana, reka ubwiza bwawe bugaragare hano, reka ineza yawe igende mu miryango iwacu, reka ineza yawe igendagende mu buzima bwacu, reka urukundo rwawe n'imbabazi zawe bigaragare muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana. Turagushima kuko uri umukiza, turaguhimbaje kuko uri umubyeyi dukora mu izina rya Yesu Kristo umwana. Amen. Haleluya. Dore Imana icyubahiro. Amen. Haleluya. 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 Pianista aje kuri piano dukora akantu gato bakomeze badusengere dusenge. Turi umwanya wo gusenga. Haleluya. Amen. Wanuye kure. Haleluya. Haleluya. Seben. Amateka mabi ubindura musa. Wanuye kure umizima. Ariko ngiye kuvuga ngo iyo Yesu ategetse cyonyine yategetse imisozi yari itagurika imbere yawe. Uyu mugoroba ndifuza ko Yesu ategeka. Bwira umuntu mwejyanye ngo ndashaka ko uyu mugoroba Yesu ategeka. Ngiye kuvuga ijambo rivuga ngo iyo Yesu agize gute? Yesu ategeke iwawe, Yesu ategeke mu bakobwa bari hano. Petike fodrere mandra ngiye kubabwira ko iyo yategetse urusaku rw'abasakuza ntirutuma Yesu adakora. Ngiye kubabwira ngo iyo yategetse ntirutuma ntabwo bibuza abaroga. Iyo Yesu yategetse abaroga ntibashaka abaroge. Ijambo rya nyiri ijambo riri hejuru y'ibyo byose. Iyo Yesu yategetse ibirama wabihinduka le demande le pofatikele shimirisiya. Ngiye kuvuga ngo lete epone fore de gra. Iyo Yesu agize gute? Ategetse. Ndashaka ko uyu mugoroba Yesu agira gute? Ategeka. Agire gute mama pastor? Voilà. Niki nshatse kuvuga?
hirya y'ibyo byose tugiye kubwira Yesu ategeke. Hallelujah. ikuzimu babyumve ko Yesu yagize gute yategetse. inama zikorerwa iwawe zumve ko Yesu yagize gute yategetse. abakurwanya bumve ko Yesu yagize gute. mu kazi kawe Yesu agire gute. ku mugabo wawe Yesu agire gute. uyu mugoroba Yesu agire gute. uyu mugoroba Yesu agire gute. kotala natangiye kwereka Pere Fodre Mansia de Gloire wayibyimuriye ngiye kuvugirije mu byo Yesu ategetse gusa. inze mbabwire ngo Yesu ategetse niba shaka basakuze. iyo Yesu ategetse niba shaka bahaguruke. iyo Yesu ategetse niba shaka y'umugoroba Yesu agire gute. bwira abantu bavuze ngo Yesu agire gute. Yesu ategeke rero. ategeka muzi nategeka ibihagarara habije kuyahagarara. Peliba sele kotarima. Erekwa. Yewe aho hantu. Reka tubireke. Reka mbanze some. Mama wa Kevin yewe. Somera abana buretse gato mbanze some. iyo Yesu agize gute ategetse. ngiye kuvuga ngo iyo Yesu agize gute Ategetse. buriya biratiye atarategeka. buriya bavugiye atarategeka. buriya ibintu byose byigaragambye ataragira gute atarategeka. ariko ngiye kuvuga ngo Yesu ategeke. inze mbabwire ko iyo Yesu yategetse. iyo Yesu yategetse urusaku rw'abasakuza ntirubuza ko Yesu yategetse. Atege bele mala wazirima. Tori maseko shamariwa. Bali maseko shatolewa. Usomere gatoya muri Ndagusomera. baguhe bibiri usomere mbere. Mumperezana. Mvuge ngo iyo Yesu agize gute. Bakobwa ngiye kuvuga ngo Yesu ategeke ngo. Niba shaka babe barabizingiye mu maso. Niba shaka babe barabizingiye. Uyu munsi ngiye kubwira Yesu uvuze ngo igitwikirizo bagutwikirije umugoro witeka cyo kugitwikira. Uzukuntu Imana imbwiye uramuzi pasi Imana irambwiye ngo mu kazi ke bari bagiye wanyeretse neza. Reka some oya abana reka some reka mbwire mwarimu wanjye uyu ni umuyobozi wacu ariko ndumva natangiye kandi naravuga ibyo abamama babi ndaje mvuge amazina yo ndasoma 30 yonyine gusa gato sinini ubundi senge ngiye kuvuga ngo Yesu Mariko 10 usome 47 yumvise Yesu w'i Nazareti ari wuje. ndashaka ko uyu munsi utagira ibindi wumva ngo agize gute yumvise yuko Yesu w'i Nazareti ari wuje ahera karataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. abantu benshi baramucyaha ngo ahore. Voilà. C'est là où se trouve le problème. Voilà. Nahangaha ruzingiye ngiye kubabwira rero. Abantu bagira gute? Ariko ngiye kukubwira ngo Yesu yategetse ubwinshi bwabo. Ntacyo buvuze. Ubwinshi bw'abakurwanya. Ubwinshi bw'abaguhiga. Ubwinshi bw'abagushaka. Nibashaka babanyabingi na zashwe kuna zakata. Mon père est foyer. Mwari baravuze ngo abantu bangana iki? benshi Ngo abantu benshi bagira gute? baramucyaha ngo ahore, Baramucyaha ngo agire gute? ariko arushaho gutaka ati Ariko arushaho gutaka cyane ati mwene Dawidi mbabarira. Dawidi mbabarira. Kanongereho niri. Nushaka kubyongereho. Undi wumva ko ibintu byabaye. Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera uribona ubwiza bw'Imana.
nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati, data ndagushimiye kuko unyumvise. Ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari we wantumye. Amaze kuvuga ibyo arangura ijwi rirenga ati, Lazaro sohoka. Uwari upfuye asohoka azingazingiwe mu myenda, amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse ku maso he. Yesu aramubwira ati, nimumuhambure mumureke agende. Reka mvuge gato kuri iryo jambo. Ngiye kuvuga ijambo rivuze ngo iyo Yesu yagize gute. Inze ngubwire ngo iyo Yesu yategetse, uburozi bw'abaroga ntacyo bukora, uruzingo rwo bakuzinze ntacyo rumaze. Ngiye kuvuga ku bwinshi bw'ibyo ngibyo, ubwinshi bw'ibyo utazi, ubwinshi bw'ibyo uzi n'ibyo utazi, nibyo ngiye kuvugaho. Ubwinshi bw'ibyo uzi n'ibyo utazi, ubwinshi bw'abagushaka n'abatagushaka utazi, ubwinshi bw'abakugambanira utazi, nibo ngiye kuvuga ngo Yesu agire guke ategeke. Bibiliya reka mbabwire uyu mugoroba, haleluya, rimwe na rimwe muri ubu buzima kenshi Imana imigisha iduha iyinyuza hehe, iyinyuza mu bantu, ariko nanone kenshi abantu batubera iki, inzitizi. Ni kibazo, ni kwasa, Rimwe na rimwe kwasa wamugana, rimwe na rimwe navuze ngo imigisha tubona Imana iyinyuza hehe, iyinyuza mu bantu, ariko nanone rimwe na rimwe ibyo abantu nibo batuza kujya hehe, ni kwasa nyine, ni kwasa. Bele maseto lema koshaliwa. Niwumva uyu ni umwe mu bantu bamwe dukwiye kureberaho twese, tukareba rimwe na rimwe. Nimureke mbabwize ukuri, hari igihe rero mu bibazo duhura nabyo tubiterwa na bagenzi bacu, ariko reka nkubwize ukuri, uyu ni umwe mu bantu abantu bagize uruhare bwo kugira ngo atagira hagera, bwo kugira ngo atagira ku muganga. Nibo bari kumufasha kugera ku muganga cyane, ababigishwa nibo bari bazi Yesu, bari bazi imbaraga zimubamo, bari bazi imirimo akora, bari bazi ibitangaza akora, bari bazi ko akira, ariko nibo bamubereye iki, inzitizi. Ariko reka nkubwire ngo Yesu nategeka, inzitizi zirava. Ako niko kugiye kwitira ibintu biri duki, ibishaka bicika imigongo, ibindi bigwere, ibindi bifunikira kuri podiyumu. Hele malaka setele. Bibiliya yavuze ngo ngwiki, yavuze ngo Yesu akiza ngo irataka cyane, ngo ariko yabanze kumva ngo Yesu akiza. Umugoroba umva imirindi ya Yesu. Buri muntu wese aho yicaye yumva imirindi yande ya Yesu. Umva imirindi ya Yesu. Nyeganyeza umuntu mubaze niba arimo kumva imirindi. Abakobwa ni mwumva imirindi ya Yesu, abarwayi mwumva imirindi ya Yesu, abasore ni mwumva imirindi ya Yesu, abasenzi mwumva imirindi ya Yesu, abahariya mwumva imirindi ya Yesu, abari mu ntambara mwumva imirindi ya Yesu. Ngo arumva, ngo yumva nde, ngo yumva Yesu aje ahanyuze. Icyambu uyu mugoroba ukumva Yesu agenda agenda, nimwumve Yesu ariko, nimwumve Yesu ariko, nimwumve Yesu ariko, yemwe yemwe, nimwumve Yesu. Ndashaka ku mirindi ya Yesu, nimwumve Yesu. Bela sote ramasha. Bele maso. Tekima shalama. Hallelujah! Hallelujah! Imana ye ikoze imirimo n'ibitangaza. Danieli rero baramubwiye ngo nubwo bigenze gutyo, ngo ariko reka tukubwire ngo hari umwami umwe w'ikusi, ngo uwo mwami w'ikusi ngo yakoze ibiyisha abantu, yisha abantu. Danieli avuga ngo ayayayaya, ngo kimwe mu byo nzi, ngo nzi ko Imana yanjye yarwanye intambara,
ngo nzi ko ari Imana yimura yarangiza kwimika. Aravuga ngo ni Imana yiwushaka ikimushaka. Uwo mwami w'ikusi Imana yanjye niyo yamwimitse, uyu mugoroba yamwimura. Avuga ijambo rimwe, aravuga ngo nubwo mumbwiye gutyo ngo nimureke mbabwire ngo keretse abatamwisezerano ry'Imana ari nta mpamvu, ngo abo ngabo izabayobesha kubashekenga no kubasuzugura, ngo ariko abazi Imana yabo ngo abo ngabo bazakomera, ngo nibamara gukomera ngo bakora iby'ubutwa. Haleluya. Atawale mwambie Yesu dukinege. Ariko nimureke mbabwire rimwe na rimwe ibyo nibigucyaha, ukumva hari bigucyaha, uzavuge ngo Yesu agiye gutegeka. Yesu ajya ategeka mu bintu byinshi biducyaha. Haleluya. Harababwira ngo nimugire gute, ngo nimumureke agire gute, aze. Umve rero rimwe na rimwe iyo byakomeye, iyo byazamutse, iyo byabaye birebire, haleluya, Yesu ajya ategeka aho byinjiriye, akaba ariho n'ibisubizo byawe byinjirira. Iyo Yesu yategetse byinjirira, ibisubizo byinjirira aho ibyagutereye byanyuze. Umva. Iyo Yesu yategetse ibisubizo byawe byinjirira aho ibibazo byagize gute byinjira. Uyu mugoroba aho ibibazo byinjiriye, ibisubizo byawe ariho biri. Aho ibibazo byinjiriye Yesu yategetse, aho ibibazo byinjiriye ni naho ibisubizo bigira gute binyura. hategeke mubwire Yesu. Yesu agiye kunyuzamo ibisubizo. Yesu agiye kunyuzamo ibisubizo. Imana irambwiye ngo umwaka utaha muzaba mwubatse urusengero rwawe. Imana igiye kubakira urusengero hariya muri cya kibanza kiri ahantu hahanamye. Ndumva Uwiteka agiye gukoresha abantu bakomeye, kandi ndumva Uwiteka ambwira ngo haleluya Yesu, haleluya Yesu. Bibiliya yavuze ngo ikireka nihute nsenga Imana. Ndumva umuntu murya ngiye gusenga. Haleluya. Nimumva ko abategetse si bategetse ngo nimugire gute, nimumureke kandi nimugire gute, nimumuzane. Umva kandi kajambo naringiye kuvuga. Haleluya. Nyuma yuko Yesu ategetse aho ibibazo byinjiriye ni naho ibisubizo binyura. Haleluya, haleluya. Uhumura abo bose bakurwanya, abo bose bakurwanya, urwo rusaku rw'abo bantu niwe Yesu agiye kunyuza igisubizo cyawe. Muri abo ngabo niwe Yesu agiye kunyuza igisubizo. Umva kandi ngo impumyi nayo igira gute, itumwenda yari yambaye igira gute, iramusanga. Uyu mugoroba ibyo byose bikurwanya biti, bite hasi. Ibyo byose bikubereye inzitizi, ngo itumwenda yari igize gute, yari yambaye irangije isanga nde, irirukanka isanga Yesu. Uyu mugoroba muhaguruke musange Yesu. Ibyo byose mubikureho. Uyu mugoroba Yesu nategeke, muhaguruke dusange Yesu. Nimuhaguruke dusenge Imana, nimutuwo mwambaro. Haleluya. Tugiye gusenga Imana uyu mugoroba. Mvuge ngo Yesu nategeke, mu rugo rwawe nategeke, mu bibazo byawe nategeke, mu rusaku ufite nategeke, mu ntambaro ufite nategeke, mu burwayi bwawe nategeke, mu bana bawe nategeke, mu kazi kawe nategeke, niba uri umushomeri nategeke. Uyu mugoroba rero iyambura ibyo byose bituma utagenda ngo usange Yesu. Niyambura ibyo byose, niba ari intege nke muziyambure, niba ari ibibazo mu byiyambure. Uyu munsi Yesu agire gute, Yesu nategeke. Bwira abantu batatu ngo Yesu ategeke. Iyo Yesu ategetse, Yesu nategeke. Yesu nategeka, ategeke iwawe, ategeke mu bibazo byawe, ategeke mu ntambara. Iri jambo rigenda, nugera mu nzira ubwire Yesu ngo tegeka. Niwicara mu modoka ubwire Yesu ngo tegeka. Niwumva umutwe waje ubwire Yesu ngo nategeke. Nubona bakomereye nabi ubwire Yesu ngo tegeka. Niwumva abantu bakurwanyije ubwire Yesu ngo nategeke. Ibibaho byose yewe Betelehemu we, nimubwire Yesu ategeke, nimubwire Yesu ategeke. Mu babyeyi Yesu nategeke, mu baririmbyi Yesu nategeke, mu bakristo Yesu nategeke, mu bagabo baho Yesu nategeke. Iwawe Yesu nagire gute, nategeke. Haleluya, haleluya, haleluya. Quel parfum des esprits et à la bonne parasistance mais laissez la vérité Yesu we minikeba je le bori asando petit que le tala diva Yesu we retatile fezali we et le bonne pali a fond je quitte de ça il et para la beria de Joni la ria selezo mando hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni kimbilio la tika.
Kiria dome. Umunara muremure. Ela la fadi yasia. Imbaraga zima. Maketila dela. Umwuka wera w'Imana. Makoti de fomeni. Hindura ubuzima. Mateli yasika. Hindura imibereho. Yes. Nimureke mbabwire, ngiye kubona mbona itangazo ku muntu wese uri hano. Mukarambwiye ngo bwira aba bantu ngo kandi ndabisinyiye. Mbona buri wese hari itangazo rivuga ngo Yesaya 54 11 na 12. Havuze gute? Ngiryo itangazo riri ku muntu 54 11 12. Iryo ni itangazo riri ku muntu uri hano wese. Mekifoye baya dry. Kandi iryo tangazo mbonye izo mpapuro zizengurutse hano. Lekotine bore dry. Lesivo tayamando. Montere boria. Imana irambwira ngo nkubwire. Hayasikere mandrar. Harasize voye dry. Ngo ukuboko kw'Imana kugiye kuremerera abarwanya umurimo w'Imana. Imana irambwira ngo nkubwire. Harimo abarwayi 9. Imana igiye gukiza muri iki cyumweru. Bazahagarara hano bagashima Imana. Mbonye abari barwaye ibifu. Imana ibakiza ibifu. Mbonye abari barwaye imigongo. Gostite kere dry. Iri tangazo ndacyaribona. 54 kuri buri wese. 11 12. Yewe urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe. Amabuye yawe nzayateraho amabara meza. Amen. Imfatiro zawe nzazishingisha safiro. Iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana. Kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza. Mbonye umwuka iryo tangazo riri kuri wese. Mwakira iryo tangazo. Mwakira iryo tangazo. Mwuka w'Imana iryo tangazo rijyane humure. Haleluya haleluya. Peritere sidave. Mandara titestite. Ekasie fa. Feti di fayama. Mandara siredre. Marara sikayamando. Pontrere de revua. Ponesire paradre. Je contre la meria drome. Desiza fayamanda. De contraire dry. Mukarambwiye ngo nkubwire. Iri jambo ryakire. Ngo umubabaro wawe Imana iwuhindiyemo ibyishimo. Imana irambwiye ngo urimo kurira. Izo ntambara nta wundi wazizanye. Mukarambwiye ngo uwazizanye arahari. Ariko ngo agiye gukorwa n'isoni. Uwazizanye uramuzi kandi wirirwa ceceka. Iteraniro. Ari teraniro ririmo abagabo n'abagore. Iri teraniro ririmo abakozi bawe. Umwanya mutoya tubonye turasenze. Reka uyu munsi utegeke. Uyu mugoroba nutegeke mu bakozi bawe. Uyu mugoroba nutegeke mu mama bari hano. Uyu mugoroba nutegeke ku bagabo bari hano. Uyu mugoroba nutegeke ku baririmbyi bari hano. Uyu mugoroba nutegeke ku barwayi bari hano. Uyu mugoroba utegeke. Urakoze kubyumvishe. Amen. Jewe giye mugiye murayamena. Muzi kuntu mashaka gutaha. Ndi hano ku bwanyu. Mwihangane gato tugiye kubarekura. Ariko mureke ntanga message. Imana irambwiye ngo yanze ko ikiriyo kibaho. Yabyanze. Nyoko buko ararwaye biri seriye. Ararwaye yaragiye kuremba mu minsi 2. Agapfa. Imana ikuyikiriyo aho. Icyakabiri wowe ubu wakize. Ibi ntabwo ari kubyumva. Ejo uzamenya ko ibivuze byabaye. Wakize wabaye muzima. Ntiwumva ugiye kumugara amaguru ukumva ahantu hose uraribwa kumanuka kugera hasi. Wakize wabaye muzima. Ngaho tera haleluya 3. We uyu nta kibazo yari afite. Ikibazo cyari gifite nyoko bukwe ni wari ugiye kwitaba Imana. Urashaka ngo ukoreraho kunda? Wizeye reka tumukorereho. Mana mu izina rya Yesu kandi ukumbikoze nyine
ndagushimiye ko atazongera kugira ikibazo, kandi uyu munsi Imana ndagushimiye ko umuremeye amashimwe. Reka dukomere Yesu amashyi menshi. Umva waranzwe uratabwa, Imana irambwiye ngo barakugarukiye. Byari ishuri rishyizwe ku musozo, ngaho genda wicare Imana igumugisha. Hari undi nabwirwaga ngurukiye kirahagije. None ijambo Imana ivuze ryuko hari amajwi agomba guceceka, agiye guceceka. Yari yaguhagurukiye ariko irayacecekesheje, kandi umwuka w'Imana arambwira ngo muri wowe Imana ikwemwe uburwayi bwari bukubabaje. Imana irambwiye ngo kandi guhera none imbaraga zakurwanyaga Uwiteka arazigutsindiye. Ikindi ugiye guseka, ugiye kwishima, nubwo umubabaro umaranye igihe kirekire, ariko Uwiteka agiye kugusetsa. Kandi Imana nkorera ni ukuri izaguhindurira akazi, izagahindura aka kazi. Usibye kugira ngo urye, ariko Imana iguhaye akazi keza. Reka twishimire kuko ari Imana igira neza. Ndagira ngo tuze gusengaho. Uzitwa umugabo mu muryango iwanyu, kuko hari igisuzugurira Imana igiye kugukura, kandi izakigukuraho ikigukuyeho. Kandi uri umukozi w'Imana, uzakorera Imana ufite ubuhamya. Igitebo cyabwo uzabutanga, uzabutambutsa, kuko niko Imana ivuze. Reka tuyishimire kuko ari Imana igira neza. Uwo mukobwa ufite Bibiliya mumpagurukirize wowe. Umva rero, muhakanire, tugabanye amajwi dutuze, umubwire ngo ndaguhamagaye ariko sinkibirimo. Imana irashaka umuha amahirwe, ariko ntabwo ari disponible, ntabwo ari tayari kugira ngo abe maso asingire umugisha we. Nubwo uri gusaba kujya hanze, Imana irashaka uzaguha umugisha uri hano mu Rwanda. Nubwo wazagenda, uzagenda wabanje kubonera ibimenyetso hano mu Rwanda, kereka niba uzijyana. Imana imbwiye ndabivuga uko mbibwiwe. Guhera none ukora amasengesho y'iminsi 3. Imana ngo ko mbona ngo we ujye usenga, ntabwo ujye usenga. None ko wasama byagenze gute? Yingahe yitatu unutayakora, hari ibintu bibiri bizakubaho. Icyambere uzagwa. Icya kabiri, imbaraga ziri kukurwanya, uzarwara uburwayi uzamarana amezi arenga 6 utari wakira. Icya gatatu, nutaramuka uyasenze, hari igihe muvuga ngo kubera iki twavuze, hari ibintu biturwanya iyo tudasenze bikadusorera. Usenge, Imana igiye gufungurira umuryango. Wanyumvishije? Tuzana ubutesi mu Mana, ndi bateta ndi bakina. Uranyumvasha? Tiwongere kugenda nubona amayiniti, tiwongere kumubeshya umureke. Mvuze ngo iki? Subiramo. Zo ndibibaye claire. Pastor, uyu mukobwa uramuzi? Uyu uramuzi pastor? Uyu mukobwa wongera ube maso cyane, kuko Imana izakugirira neza. Ariko ube maso. Dore hari umuntu waguhamagaye ashaka kumusura, kandi yaraguhamagaye, ntuzajyeyo. Mvuze ngo ikisha, genda wicare hariya. Pfukame ubwire Imana yawe, uyibwire. Turagushimira Mwami w'abami, turagushimira Papa, turagushimira Elohimu, turagushimira Jehova Shama, turagushimira Jehova Tsikeni, turagushimira Mana y'amasezerano, turagushimira iri teraniro ryiza.
ariko mwami abana bawe hari icyo umbwiye ngo bakubwire. Barapfukamye baciye bugufi hasi, barapfukamye n'amavi n'imitima yabo. Iryo jambo bavuze reka uryumve mwami, iryo jambo batuye reka uriherekeze mwami, iryo jambo batuye reka urikurikirane mwami, iryo jambo batuye mwami reka uriherekeze, iryo jambo batuye mwami reka urikore, reka urikore mwami w'abami. Iryo jambo batuye mwami ku buzima bwabo ubwo bagiye gusohoka bagenda, jyana nabo mwami, biyereke mu buryo budasanzwe. Nanjye ndakwinginga mu bihe ndimo ncamo, mu minsi igoye iremereye, nyemerera unyiyereke mwami, reka ubuntu bwawe bwinshi bugaragare kuri twe. Tegeka mwami, tegeka mwami w'abami, tegeka mukiza, tegeka hariya hantu, tegeka hariya hantu hari uburyo wakigaragazamo, hariya hantu hari uburyo wahagarara, hariya hantu mwami w'abami hari igitangaza wakora hariya hantu. Turashimira amagambo yose twumvishe, turashimira ijambo ryawe ryakomeze rinyura hano mwami, twumvishe kandi twizeye. Ariko umva gusaba kw'abana bawe, umva kwinginga kw'abana bawe, umva gutakamba kw'abana bawe, umva iryo sengesho mwami, icyo bavuze gikore. Wabwiye Mose uramubwira ngo Mose we n'icyo uvuze ndagikora, kuko wangiriye umugisha ukamenya izina. N'icyo avuze reka ugikore, n'icyo ababyeyi bavuze reka ugikore, n'icyo abagabo bavuze reka ugikore, n'icyo ababyeyi bavuze reka ugikore mwami. Itorero ryawe n'icyo bavuze reka ugikore, n'icyo batuye reka ugikore, n'ibyo baremereye reka ubikore mwami w'abami. Mukiza wacu ruhura umutima urushye kandi ubabaye, reka umukobwa umwumve, reka umusore umwumve, reka umumama umwumve, reka umugabo umwumve, korari n'uyumve, abakristo twese reka utwumve mwami. Umva iryo sengesho ryo mu mutima, umva iryo sengesho basenze, ubagirire neza, ukomeze.